Ni umuhanzi ariko abenshi ntibatinya kumwita umuhanuzi. Uwo nta wundi ni Robert Nesta Marley, abenshi twamenye ku mazina ya Bob Marley, wabonye izuba ku ya 6 Gashyantare 1945, akaza kwitaba Imana ku wa 11 Gicurasi 1981. Uyu munsi zaratunyuze nk'ibisanzwe, ikaba yaguhitiyemo amwe mu magambo yavuze agasigara mu mitwe ya benshi. Twizera ko yakugirira akamaro. Tubibutsa ko niba ukunda ibiganiro dukora, wajya hasi ugakanda kuri subscribe, ukaduha comment ndetse ukanabisangiza n'abandi. Bob Marley yaravuze ati: "Uvuga ko ukunda imvura, ariko iyo iguye ufata umutaka ukitwikira. Uvuga ko ukunda izuba, ariko iyo rivuye ujya mu ihema ukaryugama. Uvuga ko ukunda umuyaga, ariko iyo uje ufunga amadirishya. Niyo mpamvu nanjye ngira ubwoba iyo uvuze ngo urankunda." Yarongeye ati: "Ikintu cyiza cy'umuziki ni uko iyo ugukubise utumva ububabare." Ati: "Hari abanyagirwa abandi bagatoha." Yarongeye ati: "Urinde ucura urubanza ubuzima mbayeho. Ndabizi ko ntari intungane kandi sinzanabayo, ariko mbere yo kuntunga urutoki banza umenye neza ko ibiganza byawe bisukuye." Bob ati: "Ukuri ni uko abantu bose bashobora kukubabaza, ariko byaba byiza wihitiyemo uwo ukwiriye kukubabaza." Arongera ati: "Gerageza wikuremo ububata bwo mu mutwe, kuko nta wundi usibye wowe ubwawe wabohora ibitekerezo byawe." Yarongeye ati: "Ntuzagerageze gushimisha isi ngo ubure ubugingo bwawe, menya ko ubwenge buruta ifeza na zahabu." Bob ati: "Gukura k'umuntu ntibiba mu butunzi bwinshi afite, ahubwo biba mu bunyangamugayo bwe n'ubushobozi bwo kugira icyo amarira abamuri iruhande." Arongera aravuga kandi ngo umuyaga rimwe na rimwe utwara ikintu dukunda umeze nk'umuyaga utuzanira n'ubundi bya bindi dukunda. Bob Marley ati: "Ikigwari cya mbere cy'umugabo kibaho ni igishyira umugore mu rukundo ariko nta gahunda gifite yo kumukunda." Yarongeye ati: "Wabeshya abantu rimwe na rimwe, ariko ntabwo ari buri gihe wahora ubabeshya." Bob Marley ati: "Kuba uyu munsi wishimye ntibivuze ko uwo munsi ari mwiza kurenza iyindi, ahubwo ni uko warebye ibirenze ubusembwa bwawo." Bob Marley yasoje agira ati: "Itangira mu bisanzwe riba riteye ubwoba, kandi iherezo ryo rikaba ribabaje, ariko ibiri hagati y'itangira n'iherezo nibyo bituma bibaho." Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Ciao.